Reba iyi mbuga kundisa. Si ubu nari ndayikuburana mbaraga. Kandi mama Doro gahure n'amacinya akabwira bwira ubu turava hano ryari? Papa Doro, wambabarira ko. Ubu si manze nkubaze igihe wabyukiye wakoze iki? Kasi nari ndakora. Siri gute tutetega kurinde nyokuri hano ninde? Papa Doro, wagira amenya kuri Umva umutware nkubwire, gatwara imbere mu meye. Ariko Papa Doro, koko Aho narakomeye. bigereye urananiye urutwa. Papa Doro, nkunanije iki, mugabo mwiza? Do ibi bintu biri hano si byatewe nawe. Kasi Papa Doro, kabikure. Urutwa n'upfuye ukavaho. Mbonye upfuye notumiraga amakorali bo mu misiyoni rwose bakaza kumfasha gutera indirimbo z'amashimwe. Papa Doro, uri kubona ndi ku rupfu, ndi ku bucece bw'urupfu. Umuntu utwite wese bari ku rupfu, urangiza ukambwira gutyo. Ngize impamvu ugakase yewe nohejwe na masenge ambwira kuri umuntu muzima nikoreye ubu siyo ngira amahirwe ugapfa. Sha, ugeze aho kwifuza ko napfa. Papa Doro, ntabwo nari nzi ko ibintu wabinkora pe, Imana iguhobe. Reka nkubwire, ntacyo wakoze. Fata amasuka tujye guhinga, fata tujye guhinga. Ubusa aya masuka ndayashoye ko. Uzuke Ubundi singiye kuguhingira bikumarire kuri kuvuga ko ndutwa n'uwapfa koko. Mama Doro, wongeye Karame, Papa Doro. Nokugwengeza nokugera. Fata, fata tugende. Zino ndege uri kuzisiga hano zanura ugahura n'abacinyawe, ugahure n'isanduku. Gira fata, jana mu nzu. Ubu nta kantu twajana mu two gutamira. Ariko koko inshakira muri uwo nibaza bo umugabo ari kumbyaza indaheka naza urudoki, yarangiza akamfata nabi gutyo, Mana oya. Izi mana nta kigore kidapfa. Hano hanze hari ibigore byiza. Buriya sinoba ndongo uri kuza kumbohokazwaho ndi nyoko. Ariko Papa Dore, wowe kwihangana akanya gato. Mba nkubwire none naye. Ushaka wese urabifite. Shaka uko nyina yashatse amara amazu, ubundi ibi bisuka byo ndi kubibumva nawe. Hanura ibyo bintu. Aho ayiwe. Ah, Nshaka uburyo nzazana ikindi kigore uri hano gira vuba ugejeje rupangura. Ndabirangije, ngaho tugende rero. Reka nshaka uburyo na kano kambashi genda. Imvura Maze iguye. ibikapu bibiri ndabijyana mbimaze bareka tukajyana icyo ngicyo kirimo ibyo kurya gusa. Ifata. Papa Dore, biramara iki mu murima ibi Fata byose? Zahura n'amacini genda. Ariko Mana. Uri gutunara kuki? Wambaye amasuka. Tugenda na kino gitiru. Basi wareka ko ndagitirura ngarutse ko. Oya, ukijyanire nyirabutarure neza, tugende. Bino bintu babikuye, bino byo bijya kwanza. Ariko tugende. Biriya ni ibyande. Bireke, byihorere. Tujya kwenda mu kajagi turuduka tambuka ari kugenda wabaye. Papa Dore, koko atagenda kurusha mfite izo mbaraga wavuga. Ujya urambabara uba. Kugenda. Ubibona bigenze. Genda, sigagura amakintu. Kandi mama Doro, kandi mama Doro. Abandi nabo bari ku Umugore nawe banki nawe ni ukubotora. Ariko papa Doro, koko unaranze, urakomeje. Kabanze nguraho kino gishuke basi. Nyekanyeka, wahuye n'ibiki? N'ibiki byababaye? Bino bikapu wankoreye byose byananiye, bireka tukabijyanira bene byari uko dushoje akazi byari kugutwa. Utari kwingoga hindura yo hejuru. Banguramo inkweto, uretse abandi bahigaga bambaye inkweto. Akugwamo umutima. Ndongera gukubita kabiri nangarazi. Gusa ubundi ko hari ukuri guhinga amacuri berekeragiye umurima, bawutangiriraga mu ihereza ryawo cyangwa bawutangira mu ntangiriro? Ariko uwozana nyokwana akareba iryo hinga ryawe. Shinga isuka se. Kwa mbaraga kizo mfite kuko. Ahure n'amacinya akabwira bwenda. Hinga, ubundi ndanashonje. None uko urahansige ndahinga jyenyine. Reba n'inkweto zawe iyi wazisize mu nzira. Zikureho. Nta wazanye. Papa Doro, koko buriya urifashe ugiye kurya, uri kubona imitwaro mfite mu nda kiri kwibirindura, ndi kukubona urukuye, wakihangana ukambaho na gato koko wa mugabo. Ariko Mana. Hinga. Basi papa Doro, ugomba kukaza. Ndakubwiye ntabwo ndi nyoko. Uje kwanyu. Hinga, hinga, hinga. Hinga, sika hinga. Papa Doro, wamako nshonje karimba yagize ngo mu nda kiri kwibirindura. Ka 200 kajya banga. Wakihangana ukambaho gato papa Doro, ibi byose kari wowe wabinteye. Nagutumye Ntabwo iwacu gushwandaraza. umeze gutya. Nagutumye gushwandaraza. Hinga wandumbana. Ubu nenda guhinga, izo mbaraga ndazifite kuri kugira ukumva. Uma. Fata. Ko ndanitishobora. Umwe umwe. Uri kurinsiga ngo bagire ngo wambaye abaradusanga. Ngabo. Ngabo. Inzu cyose. Yego, ndumbara y'umugore. Usi. Uva upfuye. Basi nenda guhinga genda narushe ndareka nkicara ko maze kunanirwa. Papa Doro, ni imbabazi, basi ndibukeho gatoya. 5. Naho hirya. Yes. Gutya. Papa Doro, ngenda naniwe pe. Ananiwe kurya. Bimaze bitumbira. Uranumbishije, ndurire wanyose unsize ku munwa ukamba kanyore. Usabe nyoko. Uza mama Doro. Karame papa Doro. Uza n'agasaro utera, ndubu ushatse imbuto. Nose imbuto natera ndarangiza. Hinga, hinga. Ariko yemwe yewe. Vuba vuba. Mwuka we, biranze we. Ntabwo mwinshi arishimye. Zana rero Zana umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Uruziga, ukora uruziga. Ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Zana umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Zana umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Zana umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Zana umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Zana umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. Umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. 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 Iyi ni korali Umutsima n'imboga, sebishimbo yenda kuza, ibishimbo n'ibishira, turapfa kurumana. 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 Iyi ni korali Korali mapendo izi kucheza kandi kanawupendeka na shefu wao. Rubindika na shefu wabo yatowe n'Imana Pasakanyatwo twambuka abafurere. Inikora ikora y'amapendo izi guceza kandi ikanawufendeka na shefu wabo yatowe n'Imana Pasakanyatwo Ikora Nyirabihogo yacu bukeye bwavangamo igikamba abagabo bakaza bari.